Ikaze kuri Bonjour Minembwe TV kuko bisanzwe hari abadukurikira hari abakora subscribe tutaze ariko reka tubashimire wewe mwese mumaze gukora turabashimire namwe mutaradushikira muri subscribe turabasaba ngo mukande hari ahatukura muri subscribe mu gutange n'ibibazo uyu munsi turi kumwe n'umushitsi wacu shatse ko atuganirira ku kibazo reka maze murabuze nitwa Ndabaruta ku Kiziba Minembwe. Sawa nashatse kugira ngo kubaze nabonye Kiziba mbona ku mafoto ikiziba menya kuko ari iwanyu none ndashaka gusobanurira kiriya Kiziba mwebwe mwavukiye hariya ndashaka kubwira kiriya Kiziba kiza heke cyangwa mubwirwe n'icyo cyabaye cyo shanga gumenye cyane kiriya Kiziba mwebwe mwavukiye hariya isobanura iki cyangwa kigishiki umaze gukura cyangwa umaze kuba umwarimu. Abantu bose bakomoka hariya baranzi kandi bazi ko hari iwacu Kiziba niho navukiye uruhande rwo haruguru ku Kiziba hariya bubatse ibitabo muri za 70 data bahageze muri za 60 muri hafi ya 76 na nyuma ya Murere data niho hatuye imbere so de tubwire ngo uravye gwisotwe abantu bose ntibavuze data ni Ndisabiye rwa Munyana wa Rurika Gatezi muri umuna wa Ntavogerwa Muhindanye niwe bahatuye imbere kiriya Kiziba rero ni twebwe nk'abana yari piscine naturelle ntabwo ari lac ikiyaga kinini cyane cy'amafi nta fi namba ibamo nta rufi rubamo amazi yaza ataza habamo ibikeri byinshi ariko by'ubwoko bumwe iwacu habaho ibishanga mu bishanga habaho amoko menshi y'ibikeri ariko mu Kiziba hazamo ibikeri by'ubwoko bumwe gusa noneho kigira imyaka kiza n'imyaka kitaza mpamvu uze iryo jambo ibikeri kuko turabana twavuga ngo ibikeri byadutanze kumenya ko Kiziba cyaje kuko byafataga icumweru biririmba bigahindura amajwi yabyo ubundi iyo bituye mu gishanga uruzi rwa munsi wacu rwitwa Gatoca n'ahandi hose ibikeri by'ubwo bwoko biba havuga bike bimeze nk'isake bivuga mu gitondo urukerera bike cyane ariko Kiziba kigiye kuza biririmba ari byinshi bigafata n'icumweru biririmba aho mu gishanga cyo munsi y'uwacu hari Kiziba ikibuga cy'indege kiba hagati y'ibishanga bibiri Muzinda iburyo Minembwe hepfo noneho Gatoca hari munsi y'amazu y'uwacu nta bikeri byavaga mu rundi ruzi atari muri Gatoca nayo atari yose Gatoca ihera haruguru konke kwa Muhindanye no Gatoca turukaruka ukamanuka munsi yo kwa Magarambe Gatoca ikamanuka ikaze ikahara munsi y'uwacu ibikeri byo kiriya gice byaruguru byose ntabwo byazaga hazaga ibikeri ibi byo munsi y'abafata kuri gishuba haba ikiraro cy'iwacu ni munsi y'amazu y'uwacu tujiste munsi y'amazu y'uwacu neza nibyo byavuga ko Kiziba kigiye kandi ibikeri abantu bazi imyaka ibikeri bimara bigira imyaka mike cyane noneho bya bikeri byavukiye hariya bigasaza bigapfa kikagira imyaka gihari iyo kigiye kukaba kigicuzuye cyose ibikeri bikongera kandi bikabika kurubyaro rwa gatatu rwa kane byazamutse kugeza ubwo tumenya ngo ubwo biririmbye muri ubwo buryo Ikiziba kirakamye bigatwara nk'ibyumweru bingahe tugatangira kumva amazi karabye ajya ari menshi amazi yamaze kumuka agatangira gushyuha ku manywa na nijoro inka zigatangira kwanga no kuyashoka kuko deja atangiye kukamaya nanutse cyane yabaye mabi yabaye amera ubona yanahindutse kujya kuba n'icyatsi none bikiri amazi atarashiramo nijoro iryo joro byimuka habaho biririmba umwanya mugufi biraririmba bikageza
saa 4 saa 5 za nijoro bigatuza, abantu bamaze kuryama, nta matara yarahari, mu mwijima, bikarara byimuka bigaca muri ya nzira bya bindi byazamutsemo, kandi ibyo byazamutse igihe cyacu cyo gupfa cyararetse, muri ya nzira bikamanuka ntibiyobe. Abantu bazi muri kara gace k'iwacu ntibimanuke ngo bije muri Muzinga, ntibimanuke ngo bije muri Minembwe, ntibimanuke ngo bije kuri Kakageze ko hirya kwitaganya Kageze, hahandi bya bindi byakiye naho niho biyongera kandi bikamanuka, hagaca imyaka 3 4 5 kiziba carakana, iyindi generation ikavuga baca kandi bya bikeri bikomera kandi bikazamuka. None rero abakuru babashe kubigenzura imyaka 70, babaza Mugaju, Pasiteri Mugaju wacu Zaroti wabasita ku Kiziba, ikinoni yarashaje, baratubwiye ngo ibijyanye n'amahoro menshi n'umwero w'igihugu igihe cyo kwera cy'inzara babire Ikiziba babonagamo information, ariko twe tubimenye turabana, ariko barabitubwiraga bakaba bati Ikiziba cyo gisobanura, hari cyo gisobanuye kubijyanye n'amahoro n'inzara niki. Reka ngaruke ku waruvuze ibikeri, ariko hazagamo n'amabata, n'amabata n'inyange n'ibishuhe batubira ngo byavaga ngo niba ari mu kindi Kiziba kiba mu Rurambo cyangwa kuri Tanganyika, nayo akaza amake akaza ukabona ari nk'amakeya, akagenda gahera nyuma kazaza ari menshi cyane, tumenye communication yari zamenye ko zaje n'inyange nyinshi, agatura menshi amabata akaza cyuzuye yabaye menshi, ariko harabaje kuza amake yo gutandura, naho bikaza ibishuhe bikaba hari igihe cyagera bigataha. Nibyo byagendaga nyuma, ibyo bikunda n'amazi ashyushye, twagerageza no kubifata, ariko hakaba n'ibindi byibira cyane bikatugora, ariko habanzaga ibikiri hakona kuza amabata. Ikibazo ufite ni iki, iyo fenomene kuvuga ngo ibikeri bimenye kwikiziba, tubiye ko hafi y'inzu yanyu nikikuzura, wamara kuba ntubimenye ikeri, kandi uhirirwa waragiye wahaciye, ibikeri bikabimenya. Iyo byatangira kuvuga twajyaga kureba kuko twaba dukeneye kwidumbaguza abana koga, tugasanga ntikira amazi ntaraza, ariko bikirimo biririmba bwaca abari b'indare n'ivyatsi byarahameze, bwaca ibikeri umunsi cyaturitse twabishitaga guturika, kuko amazi yarasogaga, amazi makeya angana nkanga muri sawa, bigahita byibuka, cyagendaga gikurakara cyerema gahoro. Ibikeri byaradutangaga mu bibiri. Inyamaswa rero mu moko yazo, aho ngendeye ku bandi nabo babana n'ibindi by'amafenomene nkaho mu Buhindi, upaka mu Buhindi n'Ubushinwa habaho inyanja yitwa Bengali. Nagiye ukakangahe mu ivuga butumwa, Abahindi baho usanga nabo bafite inka, ariko usanga ziri kumwe n'imbogo mu kibuga n'inzovu, mu kibuga kimwe ugasanga umuntu afite inka n'inzovu n'imbogo. Inka izo barazikunda kuturusha, baraziramya, inka baraziramya, kuko bo ni wacu twagiraga hafi nko kujya kuzikuzo bikabije, kabagabo bakuru ntabwo nk'inka y'imvyeyi yapfuye yakamwe yabyaye iyo inyama yayo, ariko nk'indi ngisanzwe ipfuye arayirya uzahataye, ariko bo ntibarya inyama y'inka. Ndetse ni gute mwe murya inyama z'inka mwanyweye amashereka yazo, amata yazo? Noneho bagira imbogo, hakabaho n'inzovu, bigira imirimo itandukanye. Sanga icyo Imana yaremeye aya matungo domestique, amatungo yemera kubana n'abantu, ntabwo twabashije kumenya icyo bimaze cyane, ariko bari abanyaziya baratushije. Urugero, inka, ibimasa by'imisoro yose ibyo biza bihinga. Iyo ari umukene udafite inka nyinshi, wenda n'inka ibyara nayo yayihingisha, ariko cyane ibimasa nibyo biza bihingiriye, birahinga imirima, imisozi bikayima. Noneho wabashije kubona imbogo zirahinga imisozi yose igitanga imbogo zizazihinga. Inzovu zikorera imitwaro, nizo zitwara n'imizigo y'abasirikare mu misozi ahantu imihanda itagira. Inzovu ikagenda bakaba bayituma bagira amakunda make, ariko imbogo n'inzovu zikora imirimo yose yaruhije abantu. Ikibazo nibajije
communication ukuri impyisi zishobora kuzima twita kusesa phénomène nizo nashatse kubaza. Twebwe gusira icyo twabashije kumenya ko cyaduha information n'imbwa. Imbwa imotse kaba bagabo bakuru nijoro ibwikamuka baratubira irambwa nijoro buryamyotse hari cyo ari yabonye. Twende inyamaswa n'ibiki ariko yamoka mu bundi buryo bakavuga irambwa yarimokera umuntu none akabi irira bakumva ihindijwe none imbwa itanga communication zitandukanye mu guhindura amajwi kwayo. Twebwe inka nta bintu byinshi zitubwira keretse gusiyo twasuruye twaragize nk'amezi 4 twaragiye kuri Rurenge imvura ikagwa mu rugo twarabuze abanyamuhira baza kutubwira amakuru. Inka zaratorokaga twarategereje ngo abantu bazave imuhira baze kutubwira amakuru bavuye ruguru. Cyo telefone za restaurant ntazari zihari. Inka zikamenya ko imvura yaguye. Abagabo bakuru nisinze ko hariho abagabo bari bafite ubuhanga mu byo kumenya ubumenyi bw'inka nka ruteje mwene wacu ruteje mwene runyuranye kubijyanye n'inka no kubimenye bw'ibijyanye n'inka y'u Rwanda. Akavuga imvura yaraguye abantu bakaba dutegereza abanyamuhira bazatubwira ati imvura yaraguye inka zitangiye kuzerekana noneho akareba inka akamenya ko inka zirimo zerekana ko imvura yaguye banatinda zigatoka zigataha zitarangiye gutandura. Noneho inka washatse n'icambu wakibuze inka zimenya aho amazi ari ku birometero 5-6. Twe tukira abana ntibatwemera kujya kuragira cyane ariko tutangiye gukura bati wamenya kuragira ariko ntibamenya gushaka icambu no gutema icambu. Inka nkuru inka y'igihara yamenyaga aho icambu kiri hatari mangani atari imvura buka bw'inkungo ya inka y'igihara ziza yafite amahembe zitumenye kumarika neza ariko zaduhaga information. Imbogo rero n'inzovu abanyaziya baratubwiye ngo ntabwo habaho catastrophe naturelle zitababwiye. Ibo bamaze kubitahura kwiyo hagiye kuba umwuzure imitingito cyangwa kavoroka tuvuge volcani wacu naho baramye ngo birahaba ngo iyo volcano igiye kuruka inyoni ziraguruka zikagira imisi zizenguruka zikigendera abantu bakababwaho niyo catastrophe nta makubaza. Ariko inyamaswa ziri domestique kurugera inuma inkunde niyo babashije kumenya mbere ko bashobora kwibwira ikajyana ubutumwa ikagaruka. Abanyaburayi banyaziya badutanze kwitegereza cyane kwitegereza bagatekereza. Urabye kurugera muri Bibiliya biratwira ngo no watuna inkunde inuma ugendeje kureba ko amazi yakamye kandi ugaruke mbere yatumye ikiyone sauvage cyaragenda cyagaruka. Ariko kuko yifite nature domestique ikominikana n'abantu sani inuma cyangwa ni nyinshi nuko tutazizi zigira amoko menshi ntabwo arizo zonyine ngangiye twasuraga hariho inyoni zakubwira ngo hariho ubuziramire hariho isatura hariho inyamaswa ikaze y'inkazi izo nyoni zikaza zikakubwira cyangwa zikakubwira ko hari inzuki ariko ntitubashe kubizitegereza. Ubundi bizavuga ngo itegereza ibyaremwe batanze urugero ku nzukira cyangwa ibinyegeri bikwigisha. Twe twanze gupreta attention ngo bitwigishe tubyigireho duhomba rero information yabyose. Donc impyisi inyoni cyane zino ziri domestique zari kudufasha imirimo myinshi kaca cyo tubaye tutabizi. Hari akantu zamona kuri internet habe n'intambara igiye kuba mu gihugu hariho inyamaswa zishinze kubika intambara ibizu aigle kagoma les primates za chimpanzé je crois que ubucuramani inyoni ariko ikaba n'inyamaswa. Okay, jeje shatse kubaza bireba muri gushatse kumvuse neza nukuvuga ngo ziriya nyoni impyisi zitanga information titubimenye yego ari cyo shaka kubaza zo nuko tutazi inyito mu rurimi rwacu zumva ama onde vibration mbere yuko abicago runaka habaho ikintu runaka ku mubumbe w'isi ibanze kagira ibicu ivyo biciro rero bira nukuvibura muri rurimi inyamaswa zumva iyo vibration twebwe tutuzumva kandi kubera zumva vibration ku rugero rutandukanye sere nuko ziremye. Inyamaswa z'inyamahembe zumva vibration kuruta inyamaswa z'impundu. Buriya bavuga ko amahembe na antenne afata ama onde. Twe rero nta makuru tuzi. Donc izo Imana yaduvuga kuri wewe Imana yaduhaye inyamaswa kumwarimu cyane zitubwira kujyanye na natire. Inzovu cyangwa inka yagiye ahantu hatari amazi
ntabwo irebera hejuru nk'ukwacu, irunama ntabwo irimo ihunahuna cyangwa ngo irenga akabuga. Nibwo ama onde akora ikamenya ngo ku birometero 10 cyangwa 15 dukomeze muri no sanse turagera aho amazi ikongera ikumva ama onde y'amazi itarebesheje amaso, naho izo viyo imanuye yamenyo yayo ihita imenya na distance isigaye. Ndangiza kandi twebwe ibiremo abantu ntabwo tuza ama onde vibration na tire ntituyumva. reka mvuge kuri inzuki akantu urabonye inzuki ugasanga inzuki ukubaka k'umutima wari ugasanga zaruzuye muri urugero cyangwa ukayigira mu nzu. Hari uwabwiye ngo inzuki zishobora kumenya gushitsa. No, twebwe muri linguistique muri animal communication imivugire y'inyamaswa uko ziganira. Inzuki ziri mu rwego rwo hejuru. Inzuki zigira amoko atatu. Hari inzuki zicunga umwamikazi mu mpako mu muzinga, izo zihava n'abajepe baguma aho ngaho, zihava ariko zimuye umwamikazi zigiye kugenda. Hakaba inzuki zije gupaturura no guhaha, ntizigenda ari 5 6 zigiye gushaka indabo cyangwa ifu. Rumwe rugendo kwa rugundi kwa warubona ari umukagwita umuyubwiri ukaba warusuzugura waje muri patrouille tegereza mu kanya gaturabona hazara hazibatayo. None inzuki zikaza mu bantu zari domestique, twabimenya ko tugomba kuzororera mu rugo. Ababimenye babonye umusaruro uyu munsi wa none. Umuntu ufite woro inzuki afite amafaranga menshi kutuboroye inka, kuko litiro y'ubuki ntabwo yagura kimwe na litiro y'amata. Turazirukana ngo zije kuba sauvage kandi zari zaragenewe kuba domestique, ariko ababitahuye inzuki bazishira mu nzu cyangwa zaje gusa kubushaka, ntabwo zirya nyirizo. Abana umugore na nyirizo ntizimurya ariko umushitsi ziramurya. None rero inzuki rero muri communication yazo, inzuki iragenda ku birometero utazi yabona icyo ishaka kujya kurya, rukagaruka kuvuga amakuru, rukaza rukazenguruka ku muzinga cyangwa ku mutima. Izi n'umutura zigatangira gusohoka, uruyuki rumwe ruravuga ngo rwabonye hawe. None bakazikurikira kugira ngo zimwe zitarambirwa mu nzira zisubire zitagiye kuko ari kure cyane. Ruraguruka rukagenda barabirebye amatelescope uko bizikominikana, rwagera ku birometero runaka rukongera kandi rukazenguruka nka ya nshuro zazengurutse ku munwa, ribabwira ngo inshuro rwazengurutse bingana n'ibirometero bisigaye ngo zigere ahari ifu cyangwa indabo. Hasigara hato rukazenguruka rimwe bikamenya ngo none sasa nitugenda ino speed dufite ntirwongere kuzenguruka, bamenya aho zigiye gushika no kuzigenda zigafata aho zikagaruka. Urakoze cyane. Turangiza ushatse ko no kuvuga ngo kiriya kiziba ni message kuri twebwe bireze urugero muzaje kubaza abasaza bazabibabwira. Bibiliya mu rwego biblikari natire Imana yaremye ngo itwigishe. Hariho umugani Yesu yabaciye ariko nanone kandi ati mwebwe ubwanyu murebera ku mutini, umutini nutoha muzamenye ko ari ku rugi tumuzatunguka. Bamusabye ibimenyetso bitabije cyane, arababwira murebere ku mutini. Umutini ni giti nta kibi wacu, none bazamenya muti kwageze ku rugi kandi nabyo muzabimenya ku mutini. Ariko bazi icyo jambo risobanura nubwo bisanzwe barebera ku mutini. N'abahorugero nko ku muko. Umuko ni igiti dakizi, igiti cera uburunga n'imbuto zimeze nk'ibishimbo ariko kigira indabo z'umutuku zitwa indubarugo. Umuko ni utangaza ko imvura igiye kugwa ukwezi imbere y'uko imvura igwa. Ibiti biruma byose muci, ariko kuko ubutaka ikime kiba munsi, umuko ushora imizi munsi ukamenya ko imvura igiye deja hatoshe ukarekura za ndabo zitukura indubarugo. Abantu rero bazi kwitegereza ngo basigiye gito y'imvura. Ese tubaza isakuza ngo sakwe ngo wagiye isakwe ni cyari kuvuga ngo kuki bagiye mu bajiji utari umujiji, barimo babwira umuko kuki bagiye mu ishamba mu kibira cya kure gutanga aya makuru batakeneye. Wowe uri wo muri domestique ni utagiye kuba sauvage, kuki bagiye mu bajiji utari umujiji umuko mu kibira. Urakoze cyane kuri Donatille, uzagira icyo yifuza azamubaza. Tukaba tubashimira cyane mukomeze gutanga ibibazo. Murakoze nawe utaha. Murakoze cyane, turabashimiye mwese. Ariko abantu bazi gusoma mugende mu icyo bita les ondes, ama onde waves, niho havuye rya jambo net. Niyo uvuga ngo internet no kuvuga ngo imbere mu musegetera, imbere mu kayunguruzo niyo bita internet. No kuvuga ngo turi mu kayunguruzo katagaragara niko bita tugomba ababashe kukabona mbere ni muri amafaranga byabinjirije. Mukumva ngo web bivuga umutego w'igitagamuriko. Ayose na maonde hagaze na maonde azenguruka. Mukomeze mwiga abanyeshuri mukora ubuvumbuzi, musige mufata telefone mugaterefona, ariko mu gihe kiri imbere umuzaza telefone ubundi nta telefone akoresheje. Niko Imana yabwiye umuhanuzi
murakoze cyane sawa sawa